Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mudukurikira, mwebwe mwese mudahwema kutwereka ko turi kumwe. Ndashimira wowe wose wakanze subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe mu bindi biganiro. Tubazaniye amakuru ashyushye kandi yizewe. Muri ano masaha uri kureba kino kiganiro, Minisiteri ishinzwe imitegurire y'ikizamini n'imikosorere yateguye inama itunguranye y'igitaraganya igamije ku kwiga ku banyeshuri babonye amanota 40 kuzamura, kugira ngo nabo babashe kwimuka. Ibi muti byagenze bite rero? Nyuma y'igihe gitoya abanyeshuri batangiye, hamaze iminsi hatangwa raporo y'ukuntu abanyeshuri ari benshi mu mashuri. Ibi ngo byateje umuvundo, bituma abanyeshuri bamwe na bamwe batiga neza, yewe ndetse n'abandi bagenda babura aho bicara kubera ingano y'abasibiye yabaye nyinshi, iraza ikubitiraho n'ingano y'abimutse, biba uruvangitirane. Ibi rero byatumye Minisiteri ishinzwe imitegurire n'imikosorere y'ikizamini yicara ibyigaho, iravuga iti: "Mureke abana tubahindurire, byibura dufatire ku manota 40%, kugira ngo umuvundo mu mashuri ibashe kugabanuka." Aya makuru akigera hanze, yasamiwe hanze n'abantu benshi n'urubyiruko rwinshi rwari rwaramaze kwiheba, ruvuga ati: "Ntabwo tuzasubira ku ishuri kubera amanota makeya." Ibi nyuma yo gutangazwa rero, haje amakuru avuga aza no kuza kubamenyesha uburyo abanyeshuri bazahita batangira kujya ku ishuri, bazahita batangira kujya kwigamo, cyangwa bazamenyeshwa ibigo bagiyeho. Ibi rero nimuze kubihangayikishwa n'uburyo muzabimenya, kuko kuri buri mwana wese wari waragiye akora ikizamini kuri bya bikopi bakoreraho cyangwa kuri za ntuza muba mwarujuje, muba mwaragiye mushyiraho nomero zanyu cyangwa indangamuntu zanyu. Bishatse kuvuga ko buri munyeshuri wese wakoze ikizamini cya leta, igihugu kiba kizi aho abarizwa. Ibi rero niyo mpamvu mutagomba kugira impungenge, kuko bagiye kubaha ubutumwa bugufi bubamenyesha ibigo mugiye kujyaho. Wowe icyo usabwa ni ukubana natwe, ukagumana natwe, kugira ngo izindi nkuru zose nk'izi z'ubwenge nizajya zisohoka ujye ubasha kuzibona gatanu kuri gatanu. Aya makuru rero tubagejejeho arizewe kandi afite gihamya. Nimba ushaka ko tukubwira ese ibyo bintu muraza kubimenya gute, cyangwa muraza kubwirwa n'iki ko tutababeshya, jya muri comment ubimbwire, ukande like nubona biri ngombwa ko ino video ko n'abandi bantu bayikunda, uyisharinge. Byabagezagaho iki kiganiro nitwa MP Official. Iyi video nuyikunda, ukumva hari ikibazo wayigizeho, ukumva hari ikintu washaka kumbaza, jya muri comment ukinyandikire, cyangwa ujye muri comment unyake namba zanjye nziguhe, ubundi umpamagare tuganire. Ciao ciao.